Chéri wanjye. Mwah. Iminsi myinshi. Bihuriyemo. Mahwi. Ni mabi. Ubwo mbona wabaye mwiza cyane se kurushaho none. Nanjye nabaye mwiza. Cyane. Abakozi. Kuri kamera cyangwa? Bwanyumvira. Nyine ndi kukubaza. I don't know. Simbi babyumva ute? Birebire. Nyuramo muri make. Ok, tureke amatiku ntaribi. Umeze neza se? Wari umeze neza? Cyane hose. Ni sawa. Siko nawe nkumbuye. Wari umumbuye ariko gute? Ubundi iyo umuntu akumbuye umuntu bigaragarira hehe? Just kubikubwira, kakubwira ko Kubimbwira byo ushobora no naragukumbuye. kubimbwira umbeshya. Ni ikihe kintu cyanyereka ko wari unkumbuye? Ndanakwishimiye ariko. Ikindi? Ahubwo wakamba. Ngusukire. Bacu usa n'uwarisetsa ibiki. Bacu. Wabonye abasheri. Nkuko se Bajo, ko mbamara utabyizeye neza, bite byawe bihorere. Yaje gusura y'u Rwanda umunsi wose. Baramushakisha uruhindu. Njye ntabwo nari impari ariko narabyumva. Ewa umunsi wose. Yirirwa hano ategereje Siti. Arindira Baju ava ku ishuri, arindira Siti ava ku ishuri. Atayisha amubwire ngo arye ari menge. Ko jyewe na Siti ubu turi umwe, nzaza mbivugire kuri kamera. Aisha arashaka aziyahure kuko jyewe mfite amabombe ngomba gukoresha Aisha nkamukura mu nzira. Sha tuzareba nta kibazo. Uzamubwirire ngo nkunda ihangana kurusha uko abitekereza, nkunda ihangana cyane. Abagore.